Yes, ni Musangamfura Lorenzo Christian uzindutse utangaza ku mbuga nkoranyambaga ze zigiye zitandukanye, akomeza kugenda agaragaza ko adateze na rimwe kongera kugaruka kuri RBA. Rero ibi ngibi byose nta kindi kibiteye usibye amagambo yari amaze iminsi acicikana hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, aho nyine bari bamaze iminsi bashamiranye hagati nyine ya Lorenzo Christian ndetse na Rugaju Reagan, bakomeza kugenda bagaragaza ko nyine habayeho zimwe mu manza zitari bunakemuke. Ariko nibwo rero nyine Lorenzo Christian we azindutse atangaza avuga ko neza neza birangiye ibya RBA, yiganiye SKFM. Rero byose tugiye kubirebera hamwe, tubishyire hamwe maze dusobanukirwe uburyo ahisemo kugenda n'ikimuteye kugenda bya nyabyo, cyane cyane ko hari byinshi nyine atari yatangaje, akomeza kugenda agaragaza uburyo nyine ibyo byose abihisemo, ndetse akomeza kugenda nyine atangaza n'uburyo yabihisemo muri rusange. Ni Lorenzo wakoreraga RBA werekeje kuri SKFM muri radiyo nshya nyine igiye kujya igaragaramo uyu Lorenzo Christian, cyane cyane ko nyine Abanyarwanda twese twari dusanzwe tumuzi kuri RBA. Ariko nyuma yo gufata umwanzuro ndetse no guhitamo nyine kugenda, ahisemo nyine kugana SKFM. Ni byiza rero cyane kuri uyu munyamakuru Lorenzo Christian, na bibi kuri RBA muri rusange. Ariko reka maze ngusabe gukanda subscribe, ahandi noneho tubyinjiremo, turebe mbese ibyo asize atangaje, tumenye ibyo asize nyine abwiye abamukurikiranaga kuri RBA, ndetse n'aho agiye si habi, ahubwo we akomeza kugenda agaragaza ko rwose nimba ari ugusubira inyuma agomba gusubira inyuma, kandi nimba ari urugendo rwe rwo kongera gukura, mbese ibyo byose ari ikimenyetso kigari, ndetse ari n'ikimenyetso kigomba kumuhereza ibyo agomba kugenderaho. Ni umunyamakuru wa siporo Musangamfura Christian Lorenzo wari umaze igihe mu rwego rw'igihugu rw'itangazamakuru RBA, akaba yari amaze kubaza izina kuri Radiyo Rwanda yerekeza kuri SKFM. Ni byinshi cyane rero tugiye kumuganiraho nyine, cyane cyane ko yakomeje kugenda agaragaza ko nyine rwose yari amaze no kubaza izina muri rusange, amaze kuryubaka kabisa, nta kibazo na kimwe kirimo. We urugendo rwe yari asa nkaho arugejejemo hagati rwose. Nyuma y'ibyo byose rero, nibwo kuri uyu wa gatanu tariki ya 1 Kanama umwaka w'2025, nibwo SKFM yahaye ikaze Musangamfura Lorenzo Christian ibinyujije mu butumwa bwashyizwe ku mbuga nkoranyambaga zayo, mbese igaragaza n'uburyo nyine igiye kuba yabishyira hanze nk'ibisanzwe. Uyu munyamakuru nawe yasangije ubu butumwa abamukurikirana, abukurikiza amagambo agira ati: "Aho nshaka kwibera umpisemo muhitamo nezerewe bitavugwa, ndetse nyine meze neza cyane ndyoshye." Niyo mpamvu nyine we yatangaje aya magambo avuga ati: "Rwose aho mpisemo kwibera mpaba nyine nta kibazo na kimwe, kandi ngahitamo kubana n'uwambaye hafi." Ibyo byose rero nyine yabitangaje nyuma y'amagambo yaje aherekeza ibaruwa yasize hanze, ndetse n'ibyo yagaragarije nyine abakunzi be muri rusange, akomeza kugenda agaragaza ko we aho atagiye kuribwa, ahubwo agiye gukomeza umwuga we ndetse no gukora neza cyane kurusha uko yanakoraga, dore ko nyine igishaka kuguca intege wowe uragikuba, noneho ukagaragaza ko nawe ushoboye, mbese ukarwana nyine ugahatiriza rwose. Ibi ngibi yabifashe nk'ikimenyetso nyine kigari, mbese abifata nk'ikimenyetso nyine kigiye kuba cyamwongerera imbaraga, ndetse kikanamuhereza nyine n'ububasha mu byo yakoraga. Lorenzo yari amaze iminsi atumvikana kuri Radiyo Rwanda na Magic FM nyuma yo guhagarikwa amezi 2 n'ubuyobozi bwa RBA kubera kurwana na mugenzi we Rugaju Reagan, ndetse bakanaterana amagambo muri rusange. Hari benshi rero bari bakomeje kugenda basobanukirwa ariko bataramenya icyabaye hagati y'aba ngaba gusa, nubwo bateranye amagambo gusa bararwanye, mbese nyine banagaragaza ko nyine rwose badafitanye umubano, kugeza aho Rugaju Reagan yaje kubwira Lorenzo Christian ko ari ikinyendaro, mbese nyine ahitamo kumwita. Ndetse amuha ijambo nyine bafata benshi cyane bakoresha, ariko ritinyitse muri rusange. Avuga ko ari ikinyendaro, mbese nyine abivuga abishimangiye cyane cyane ko we uko Lorenzo we yakomezaga kugenda abigaragaza, yakomezaga kugenda agaragaza ko rwose nta kibazo agirana na Reagan, ahubwo nyine ari uko biba byaje mbese bikanabagwirira. Aba bombi barwanye ku itariki 23 z'Ukamena umwaka w'2025, ubwo bari muri RBA Hafi Yawe, gahunda yo kwegereza Radiyo Rwanda abaturage mu karere ka Karongi. Mbese nyine niho ibingibi bisa nkaho byabaye, niho amakimbirane nk'aya yateye, mbese nyine anafatwa nkaho ari ibintu byari bikomeye, kubera ko uyu munsi habaye ibibazo. Mbese nyine baracocorana, amagambo aratera, mbese baratongana, biba nyine ibibazo muri rusange, bakomeza kugenda bagaragaza ko rwose batishimiranye, mbese nyine hagati yabo havutsemo ikibazo. Ariko nyuma y'ibyo byose nyine byarirengagijwe, hafatwa umwanzuro, mbese baranaganirizwa nyine, bafata mbese nyine hafatwa n'ikigomba gufatwa nk'umwanzuro muri rusange, bashaka kubikora kugira ngo nyine bive muri gahunda nk'ibisanzwe. SKFM yari imaze igihe icungira hafi Lorenzo, dore ko yamwifuje no muri Mutarama, uyu musore agasezera, ariko RBA ikitambika, bikaba ngombwa ko akomeza gukora kuri Radiyo Rwanda na Magic FM yajyaga yumvikanaho. Ibyo byose rero byabaye ngombwa ko nyine akomeza gukora kuri aya maradiyo yombi, cyane cyane ko n'iyi Magic FM nyine ari ishami rya Radiyo Rwanda. Gusa nyine abakunzi be n'ubundi bakomeje kumukurikirana, ariko uyu munsi bibaye ibibazo, mbese nyine bibaye ibyishimo ku bakunzi be nyuma y'uko nyine bamaze kumva ko yagiye kuri SKFM, nta kibazo na kimwe gihari, mbese nta n'igiteze kongera kumvikana hagati ya Reagan ndetse na Lorenzo. Gusa nyine uyu Lorenzo Christian we asize avuze ko rwose agiye nta n'ikibazo na kimwe afitanye na Reagan, usibye ko nyine yamwise ikinyendaro, akaba ari nicyo ashingiraho avuga ko cyamubabaje mu buzima bwe, giteze no kutazamubabaza. Ariko rwose ibi ni nkaho ari ikimenyetso nyine kiri hejuru, mbese kinagaragajwe n'uyu Rugaju Reagan. Kuri iyi radiyo nshya, Lorenzo agiye kuhasanga abarimo nyirayo Sam Karenzi bakoranye igihe gito kuri Fine FM, mbese nyine n'abandi benshi cyane bagiye batandukanye. Akomeza kugenda agaragaza ko ari byiza ndetse ari na fine kuri we muri rusange. Lorenzo yatangiriye umwuga w'itangazamakuru kuri RC Musanze, yes, noneho nyuma yaho nyine aza gukomereza ku zindi nyinshi cyane, aho yaje kuva ho yerekeza kuri Fine FM. Icyakora ntiyahamara iminsi, kuko yahise yerekeza kuri Radiyo Rwanda, aho naho ahava ajya kuri Radiyo 10, mbere y'uko ahava agasubira kuri Radiyo Rwanda ku nshuro ya kabiri yiwe koko. Urumva ko nyine byagiye bibaho, mbese nyine bikanaganirwa, ariko ibyo byose nyine rwose Lorenzo Christian abifashe nkaho nyine ari ukugenda akava mu nzira, mbese nyine agahereza mugenzi we ikuzo, dore ko nawe adakomerewe muri iyi minsi, ari kubazwa amafaranga menshi cyane mu bijyanye n'amakosa afite ndetse n'ibyabazwa. Reka nkubwire ukomeze ugire ibihe byiza, gusa gukanda subscribe wowe wadukurikiranye muri iki cyegeranyo, ndetse mbone rero no gushimira abamaze kuyikanda. Ciao ciao.